Nongeye kubasuhuza cyane mwese mukurikirana Face Made Rwanda TV. Dutangiye isomo kwiga moderi, agace ni aka 75. Uyu munsi rero mbazana akandi kamoderi keza cyane tugiye gukora hano. Ni ukuvuga ngo iyi ni moderi twakwita ngo ni ibishumi. Rero kugira ngo tubikore kuriya ku ijosi, reka ze nkwereke hano ku ifoto kugira ngo ubibone neza. Ni ukuvuga ngo iyi moderi uri kureba hano ku ifoto niyo tugiye gukora hano, ariko igomba kujya ku iribaya nibura ry'amaha yo gusiga. Ni ukuvuga ngo hano ngiye gukata agapande gatoya nyine k'imbere ku iribaya, umanuka ijosi wenda rifite nka kabiri, ntambike wenda nka kane, ncura umurongo wo ku ijosi, inkomeza arangiriranye nk'ibitugu. Hariya wenda agiye kugeranya, wenda avuga ati umwanya wo kumanuka gatatu ku muntu mukuru, ngewe wenda reka amanuke umubare muto kuko nakase agatambaro gatoya kugira ngo bize kugira forme neza. Ni ukuvuga ngo ibi byose ndi gukora hano ni ukugira ngo nze kubona uko nkora ino moderi. Kandi nakubwiye ngo iyi moderi nibura wayishyira ku iribaya ry'amaha yo gusiga, cyangwa se rya josi rigufiya, cyangwa nyine amaha yo gusiga murayazi. Noneho burebure reka ngereranye nk'ubu ngubu, kubera ko uyisize ku maha maremare iyi moderi ntabwo yajyaho neza, cyane cyane hariya ku rutugu. Ni ukuvuga ngo rero iyo umaze gupima hano ni ugukata nk'ibisanzwe, murabizi. Buriya nubwo natambitse ngo kane nkamanuka kabiri, biriya ni ibipimo by'umuntu mukuru nakoresheje, ariko nyine hariya namanukaga ngo wenda ngereranyije nka kangahe, hari ubundi ku ruhande ku maha tumanuka nka gatatu. Wenda nyine ahandi nagerageje gusa nkaho mbinganyishije, ariko ntabwo bingana neza n'umuntu mukuru. Ni ukuvuga ngo dore igipande ngiki, iki ni igipande cy'amaha yo gusiga. Abantu mutari mukizi, twarabyize, ukuntu wakora igipande cyangwa wakata umwenda ukase mu maha yo gusiga. Ibi byose twarabyize, murabizi. Noneho rero iyo umaze kugikata gutya, wowe ikintu ukora uradubura nk'ibisanzwe. Fata igipande udubure na popeline cyangwa n'igitambaro wateguye cyo kudubuza, ariko muri kwa kudubura wirinde gufunga ijosi. Nyuma yo kudubura rero uraza hano dukate umushumi nibura ufite kabiri, wenda kabiri n'igice. Uyu mushumi ndaza kuza kuwufunga uze kurangira ufite nka rimwe, nka rimwe. Turaza kubireba mu kanya. Ni ukuvuga ngo uyu mushumi ntangiye gupima hano ni umushumi, ibintu ngiye kuwukorera kugira ngo moderi nyikore neza. Ni ukuvuga ngo hano maze kuwukata, ngiye kuwuteranya. Nimara kuwuteranya ndaza no kuza kuwuhindura, murabibona. Hanyuma nze kuwukatamo imishumi myinshi ihuye no kuri iriya moderi mwabonye. Mwabonye ko hari imishumi izengurutse imbere mu gituza no ku rutugu, buriya no mu mugongo naho irahari. Rero nk'uko nabikubwiye, dore wa mushumi nguyu, turabona ko hano ndimo kuwuteranya. Rero mu kuwuteranya n'ubundi urawuhina kwa kundi, ubwiza ukamufungirana mo imbere ukawuteranya, nyuma ariko ukaza kuwuhindura. Ariko hano ho biraza guhinduka kubera ko mwabonye ko ririya ribaya rifite imishumi myinshi. Bishatse kuvuga ngo rero uyu mushumi nubwo amaze kuwuteranya gutya, ntabwo nahita nihutira kuwuhindura. Oya, ntabwo byakunda kwihutira kuwuhindura. Ahubwo njye ikintu ndi bukore, ngiye kuwufata nyine gutya ureshya, ngende nkatamo udushumi twinshi nkurikije wenda uburebure bw'imishumi nkeneye. Ni ukuvuga ngo dore hano birebe, dore ngiye kuzana na ya foto kugira ngo ubirebe neza. Impamvu hano mpimye ngo gatatu ni uko nyine igipande mfite ntabwo ari kirekire cyane, ariko urebye hariya kuri iriya ribaya wenda uriya mushumi ushobora kugira uburebure nk'ubwa gatandatu cyangwa gatanu, ni urugero. Rero impamvu nyine mbikoze kuriya ni uko nyine ni igipande gito turi kwigiraho. Ni ukuvuga ngo hano ngiye gukatamo udushumi twinshi nibura dufite nka gatatu n'igice. Wabibonye, hano tubaye tubiri. Reka nyine nzinga uno mushumi mu bundi buryo nyine bworoshye, ariko nawe uzajya ubukoresha numara kumenyera ibintu nk'ibi ngibi. Wabibonye, kugira ngo nzajya nkata nkaba nkase nk'udushumi tune icyarimwe kandi dufite wa mubare do. Noneho rero nk'uko nabikubwiye, hano iyo nkase gutya mba nkase nk'udushumi tune icyarimwe. Ubu ni uburyo bworoheje mu rwego rwo kwirinda gutinda gukata agashumi kamwe kamwe nkaza gutinda. Ahangaha nyine urabona ko ndimo kubireshyeshya neza nk'uko nabikubwiye. Rero utu dushumi twinshi watugereranya nka turiya turi kuri iriya ribaya hariya, ariko njye natwoze tugufiya kubera ko nakase igipande kigufi nyine kugira gusa nkwereke uko bakora moderi. Noneho rero hano ikintu ngiye gukora ni ukuvuga ngo ngiye gufunga neza ruriya ruhande kuko mba nakase indodo nazikase, ariko nongere mfunge aho nakita umusozo umwe cyangwa itangiriro rimwe, ahandi mareke kugira nze kubona uko nduhindura. Ni ukuvuga ngo dore ni ibingibi ndimo ndakora. Dore mbaje gufunga hariya kugira ngo mbone uko nza guhindura. Kandi usibye no guhindura, ikindi iriya mishumi ifite icyo nakita aho nyine kuriya nyine naba ku iribaya kuriya. Ni ukuvuga ngo aho nakita hasi kuriya n'ubundi harafunze, niho hari andi gufunga. Dore nibyo by'ibi ngibi. Ibi ngibi ngiye kubikora kuri ino mishumi yose yose, niko ngiye kudo. Wabonye, dore reba nk'ahangaha do ntabwo waba hafunze, bivuze ngo ndi kongera kuhafunga bundi bushyashya. Biriya nakoraga nyine ni ukugira ngo mere nk'aho nkoze umushumi nibura ungana, nze kuwukatamo uduce twinshi ariko tugiye tungana. Hari ukuntu uvuga ati wenda ndakora umushumi ufite 2.5, wenda nkora udushumi twinshi 2.5 k'uburebure runaka, wenda hakaza kubamo iyasombana. Nibyo nangaga. Ni ukuvuga ngo rero urabona ko hano maze kuyifunga yose. Ikintu ndi bukore, ndahita niyegereza akuma cyangwa se ikaramu cyangwa abakoresha agati ka bombo, mutangire muyihindure. Wabibonye? Utangire uyihindure kuriya, ugenda uhindura umwe umwe. Gukora moderi ntabwo byoroshye nyine, niko bimera. Urabona ko maze kuwuhindura gutyo. Do uyu ni wo mushumi, wawubonye? Arangira ndimo ndakata nyine ubuntu bw'ubucafu bwari bwasohotse, ariko nta kundi. Noneho dore nawe aka kandi. Ni ukuvuga ngo rwose igiye kuduhindura kuriya. Ntabwo nakubwira ngo ni tungahe, wowe ukora twinshi ukagira wenda ukavuga ngo reka dushyireho nituba tugufiya, nako nituba dukeya ndaza kongera gukora utundi. Ni ukuvuga ngo dore ahangaha ndi kuduhindura, mpindura kamwe kamwe. Ngiye guhita nkwereka nadusoje. Icya mbere ni uko namaze kukwereka uko baduhindura. Ni ukuvuga ati rero kwiga moderi ntabwo biba byoroshye. Abantu mwabonaga iriya moderi mukavuga ati biriya bishumi babikora gute? Hari ibindi bishumi tuziga, tuzabyiga, ntabwo byoroshye, ariko nyine byose nimara kubikora uzabona ko nta birenze. Ni ukuvuga ngo dore hano kose maze kuduhindura. Iyo umaze kuduhindura, ikintu ukora rero, ifata agapase ugenda utera neza tugororoke, kubera ko kuriya mba nadufunze, nduhindurije, nkongera nkaduhindura. Usibye no kuba tutaragororoka, tuba twamaze no kwishifoma nyine, kumera nk'aho twizinze. Ubundi hari igitambaro kikurega ku buryo kwa kundi uba uhindura uhinduriza, noneho kigenda ubwacyo cyipfunyarika. Kabyite kwipfunyarika cyangwa cyapfunyaraye cyane. Ni ukuvuga ngo rero dore hano, reba agashumi ndi gutera ipasi, urabona kari guhita gasa neza. Usibye kugororoka, n'umubiri w'igitambaro uri guhita usa neza. Dore aha ngaha rwose namaze kudutera ipasi, wabibonye? Tuba ari twinshi ngo yewe utu twonyine ni urw'imbere, ngo ibibazo wacometse n'amaboko n'urwo ku rutugu n'urw'inyuma. Kandi nkubwira ati kugira ngo ukore ino moderi ni uko ubanza guteranya iribaya, ugacomeka amaboko, byose bikarangira, ariko ijosi ukaba utarigeze urifunga, n'amaboko ahagana ku rutugu ukaba utarahafunze, kuko wose wifashisha uri gutera tuno dushumi. Dore rero nibyo by'ibi ngibi. Ni ukuvuga ngo ufata agashumi ka mbere ugashyire hagati na hagati. Kiriya gipande ubonye ko ngezinzemo hagati na hagati, nawe uba ugomba kubikora. Impamvu mbereye hagati na hagati, ushobora guhera ku ruhande tugahengama, kubera ko ijosi rikase mu buryo bumeze nk'ubuhengamye. Urabona ko hano mpereye hagati na hagati, ni ugushyira akadodo hariya gusa ngahita mafunga ntabindi. Reba kuri iriya foto, dore iriya moderi n'iyi bishumi bimeze nk'ibi ngibi. Noneho rero hano ikintu uba ugomba kwitondera ni ukuvuga ati kubera ko ijosi riba rimeze nk'iryikase, n'ubundi riba ryikase nyine, rimeze nk'aho ryihese ukuntu. Ni ukuvuga ati nijya gutengaho tuno dushumi, ntabwo nadutengaho ku murongo, ahubwo ahagana hano hasi ndajya mera nk'aho matagaranyijeho gato gato. Urabona ko ari ahantu hagaranyijeho gato nibura, use mvuge nka kangahe, 25 cyangwa icya kabiri cya 25. Ni ukuvuga ngo ntabwo najya kubireshyeshya cyane, kubera ko ijosi rimeze nk'iryihese. Ngiye kubireshyeshya, ubwo naba ngiye gukora umurongo ugororotse, kandi ijosi rimeze nk'iryikase, kandi hejuru mba ngomba kubireshyeshya neza nk'uko biri kunkundira. Wowe utarajya muri groupe uri kureba iyo nimero, sinzi ikintu utegereje. Unyandikire umbwire ngo shyira muri groupe y'amasomo, ndagufasha, kubera ko buri munsi hahora hacamo amasomo mashyashya, nawe uba ukeneye kuyabona. Rero nyarukira muri groupe vuba kugira ngo ujye wirinda ko hari ibyagucika kandi ukeneye nawe kubyiga. Ni ukuvuga ngo rero urabona ko hano ngiye gusa nkaho ngeze ku rutugu. Ni ukuvuga ngo aha ngaha mba ngeze, mpita nkomereza no ku kaboko. Icyitonderwa, ntabwo wemerewe kuvuga ngo mu gihe ntarateranya iribaya mu mpande, reka bintere ino mishumi nze guteranya nyuma. Ntabwo bikunda. Ni ukuvuga ngo uba ugomba kubanza ugahuza iribaya ukayiteranya, byaba na ngombwa ko wagira amahirwe umukiriya akaboneka akabanza akambaraho mbere yo kwishyiraho bino bishumi, ukareba niba ijosi ari iryo ritabaye rinini ngo uze kurigabanya, ritabaye wenda rito ngo uze kuryongera, ukabona gushyiraho bino bishumi. Kugira ngo nubishyiraho, hari ukuntu, reba nk'ahangaha ku rutugu ngeze ubu, nabifata nk'aho hano ku ijosi ngeze ku ruhande, mpise ko nshyira igishumi muri couture ngakomeza. Rero icyo gihe iyo ugiye nko kongera iribaya ryabaye rito ijosi, hari igihe ibishumi bisaba ko wongeramo ibindi bishumi nka bingahe, kandi bikanakugora. Noneho iyo ugiye kugabanya nabwo birakugora, ujye kugabanya nk'iribaya. Ni ukuvuga ngo rero bibaye byiza kurushaho ukabona umukiriya hafi, cyangwa se ukaba uzi ijosi ryewe wenda mukaba munganye, washyiramo ijosi ukareba ko rihagaze neza nk'uko mwabivuganye. Kuko iyi moderi, cyane cyane moderi z'ibishumi nk'ibi ngibi, moderi z'ibikora bateye ku majosi, ni uko nk'uko babikora, banzuye ko ijosi rimeze neza nyine. Nimba utarabimenyera, nta kundi, urabikora gutya. Ubwo ni mukiriya nakubwira ati ijosi ndumva rimfasheho ryongereho gato, umenye ko n'ibishumi uko uzongera ijosi ari nako uzongeraho ibishumi. Nicyo kintu uba ugomba kugenderaho mu gihe uri gukora ino moderi kugira ngo ubashe kuyikora neza. Niko izi moderi nk'izi ngizi zikorwa, nabigusobanuriye, kugira ngo umukiriya atazagira ikibazo akubwira ati none se ko hari nk'ibishumi biba bifatanye ukuntu, nzabibigisha. Ibishumi birebire bigiye byisobekeranyije, bigenda bikora nk'utuntu tumeze nk'udukarahari, ni mvuga udukaro cyangwa uducongo. Ni ukuvuga ngo rero nk'ibyo bishumi bikoze gutyo, biragoye cyane kugira ngo uzongere ijosi ryawe ritoya cyangwa se urigabanye, kubera ko ubishyira ku ijosi uzi neza yuko iryo josi utazakenera kurigabanya cyangwa se kuryongera, kuko ryoho noneho ukeneye nko kurigabanya cyangwa se kuryongera byo nta nubwo byakunda. Mu gihe aha ngaha wenda aho byanakunda ukongera nk'udushumi cyangwa se ukadukuramo, aho nta nubwo byakunda, kereka uciye moderi yose wasizeho ukayitangira bundi bushyashya, kandi urumva ko byagorana. Ni ukuvuga ngo dore hano twa dushumi ugomba kugera ku ruhande, noneho rero wamara kudutera kuri, ugahita ukata hano hejuru. Ni ukuvuga ngo rero witegereje kuri iriya foto nziza yari ku ruhande, urabona ko ibishumi bitenze nka gutya pe. Ni uko wenda hano ari igitenge gisanzwe, aha ngaha ari igitambaro cy'ibara rimwe, ariko ibishumi bitenze kimwe. Ahubwo turiya tuntu tumeze nk'umweru turi ku bishumi by'imbere ni nk'udusaro wateraho hariya. Ushaka gushyiraho udusaro wadushyiraho, ni uko njye nanze ko bitinda. Ariko gutera amasaro nta bintu birenze, ni urushinge n'isaro, ukagenda uteraho amasaro bitewe n'uko ubishaka. Sasa rero nta gutinda, hano ngiye gukata ka gashumi nakita kariba, murakazi, njya ngashyira ku ijosi cyane cyane ku maribaya nk'aha ngaha, niho natangiye nkabigisha. Dore karaba gafite nibura nka 1.5 uburebure bwo, ndagereranya nyine nka ririya josi riri hariya. Ni ukuvuga ngo wenda ni nko ku iribaya, wakora agashumi karekare kazenguruka ijosi hose, yaba imbere no guca ku rutugu n'inyuma hose nkazenguruka. Urumva ko aba ari agashumi karekare. Ariko aha ngaha, kubera ko nzi ko ari agace k'imbere gusa ndi gukora, nkoza ak'imbere gusa. Icyitonderwa, aka gashumi ko nijya kugatera, ndabaza ngaterere hano ku bubi, nako ku bwiza. Ni ukuvuga ngo ubwiza bw'agashumi ndaburebanyisha n'ubwiza bw'agashumi, ndaburebanyisha n'ubwiza bw'iki gipande kuriya. Wabibonye, ibi ngibi narabibigishije, narababwiye ati mu gihe cyose ushaka gutera agashumi nk'umuntu utera ceinture bisanzwe, ni uko wenda hari ahantu mba ndi gucisha akadodo haba hashobora kuba harimo udutobore, nka moderi ziba zirangaye hariya. Icyo gihe ntabwo wabikora gutya ngo biguhire, kubera ko akadodo ngiye gushyiramo hano, aka kadodo ka kabiri ngiye gukurikizaho hano, ndagashyira hagati y'aka gashumi nteyeho no kuri iriya moderi iri ku iriba. Bivuze ngo ni nka ruriya rudodo ngiye gushyiramo hano ruba ruri gukora kuri iriya moderi ya biriya bishumi. Mu gihe rero aho ngaho bitemewe, hariya ndi kuvuga hari ibishumi, ho uba usanga harangaye, ndetse washyira urudodo ahantu hatari umwenda. Urabona ko ahangaha rero nta bintu birenze, ibi byose twarabyize. Uhita ugahindurira hano kamera nk'aho gakubye, ariko nyine kuko hari uba ukubiye utaba uri kuhareba, uba ugomba gusa naho ukubiye, ukubye kanini, kugira ngo akadodo nibucishe hano nizere neza yuko kari buze no gukora hano. Niryo banga ryonyine. Ibanga nakubwiye ngo ni uko uba ugomba guhina hari utari kureba, ugahina akantu gasa nk'aho ari karekare, kugira ngo akadodo ndi gucisha hano nizere neza ko uko byamera kose karimo karakora kuri kariya gashumi. Ni ukuvuga ngo akadodo ndi gucisha hano rero karimo karaca hagati ya kariya gashumi aho nagatereye na biriya bishumi birebire, hagati na hagati niho ndi gutsindika kano kadodo kugira ngo ntikagaragare ko nagasizemo. Niyo mpamvu rero uburyo nk'ubu ngubu bwaje, hari abantu benshi bitegereza ukuntu umuntu yakubye ahantu bikabacanga. Bumva, ndetse umuntu yakubiye ku bubi kandi akadodo kakanyorosha neza ku bwiza atari kuhareba. Ese ko mbona ku bubi nawe yahakubye neza, reka neza guhindura ku buburane kuko hadakubye neza. Mukibaza ukuntu nakubye ndeba ku bubi kandi akadodo hano kakaza kihishe bikagucanga. Wabibonye, dore nta naho haba hakubye neza. Reka moderi yacu ikaba iruzuye. Nizere ko unyuzwe n'iyi moderi. Dore ngiyi, ibishumi ngibi. Noneho rero ari nko ku iribaya, wenda nakubwiye ngo amaha yo gusiga byaba byiza kurushaho, kubera ko amaha maremare, dore ahantu bitakubana byiza ni uko reba nk'aharamba agiye kuzamuka ku rutugu, nkazamuka cyane kwa kundi amaha maremare aba akoze. Ni ukuvuga ngo bino bishumi byagorana pe, kugenda ubikatisha, ubizamura, ubijyana kure. Ahubwo binabaye ngombwa kurushaho, nka kuriya namanutse kabiri ku ijosi, wowe wamanuka nka rimwe, kugira ngo bitaza no kwikata cyane bikugore. Ariko nyine manuka ka kabiri nta kibazo ku ijosi, hanyuma nyine imibare y'ijosi uyikore nk'ibisanzwe. Ariko nyine kariya kantu ko kwikata ntikabura. Niyo mpamvu nakubwira ati hasi hasi ibishumi ntabwo byakora naho ngo bikunde, kubera ko ijosi riba rimeze nk'iryikase. Dore moderi yacu ngiyi imaze kuyikora, dore ku ifoto ngiriya. Wenda ushaka wabisumbanya. Urabona kuri iriya foto hari aho babiteye wenda nk'imbere bikaba birebire ukuntu, byajya kugera nko ku rutugu bikamera nk'aho bibayeho bigufi, bigasa n'ibisumbana. Nawe ushaka wabikora da. Ntese si ukubisumbanyisha nk'uko ubishaka, ariko niyo wabikora gutya nabikoze nabwo nta kibazo. Wabibonye, iyi ni moderi nziza utitaye kuvuga ngo n'ubundi ngo ibishumi nasizeho ngo bisa n'ijosi. Wowe ushaka wanabitandukanya. Icya mbere ni uko njye nkweretse iriya moderi iri kuri iriya foto uko bayikora. Wowe ni uburenganzira bwawe kuvuga ngo njyewe nzayikora ariko mbitandukanye, wenda bino bishumi bigira irindi bara ridasa n'iribaya cyangwa se ikanzu, ni uburenganzira bwawe. Ariko njye nka mwarimu, icy'ingenzi ni uko nkweretse uko wakora ino moderi. Dore noneho hamwe nakita ku bubi, wagira ngo nakubyara ku ijosi ndi kuharebereka. Reba ukuntu hanyorosheje neza, wabibonye? Ngongere urebe hano noneho ku bwiza. Dore ka kadodo ahantu nagahishe hagati na hagati, ni ukuvuga ngo ni hagati ya kariya kantu k'akarimba nasize ku ijosi na biriya bishumi, niho mpishamo akadodo. Ni ukuvuga ngo hano umuntu yitegereje yakwibaza ngo nakubiye ku bubi ndi kuhareba, akadodo kinyorosha gute hano? Nicyo kibazo wakwibaza. Nizere ko iyi moderi rero unyuzwe, kandi ari moderi yoroshye, moderi nziza uyikunze. Kandi ujya muri comment umbwire uko wayibonye. Kandi ikindi, niba utarakora like, aho hantu hari igikumwe kandaho, uralikinga ino video. Kandi ikindi, nimba hari abantu muziranye wenda b'abatayeri biga kudoda, ubasharinge birebere amasomo, bakurikirane amasomo kandi bakore na subscribe. Nawe niba utarayikora uyikore. Wakoze kunkurikirana rero. Ni Voice Media Rwanda TV, ndabakunda cyane. Umenye neza ko wakoze subscribe. Kandi ikindi, amasomo nk'aya n'ayandi menshi, byose biva mu nkunga muba mwatanze, hakiyongeraho n'uruhande rwa mwarimu ho gatoya, ariko ni inkunga zanyu. Njye njyenyine ntabwo nabyishoboza. Niyo mpamvu rero mbabwira ngo nimba ureba amasomo akakunyura, akagufasha ugatera imbere, nawe uba ugomba gushyigikira mwarimu, ukavuga ati: "Mwarimu rero ndagushyigikiye kugira ngo n'ibyo tutariga byose tuzabyige." Abantu bambwira ati: "Wakwigisha ino moderi nta nkunga, nta ki." Muba muzi ko video ndi buyikore gute kandi iva mu nkunga zanyu. Nibura tera intambwe ya mbere umbwire ngo: "Mwari, ngewe dore inkunga yanjye ngeye, basi ushaka ukuntu uzakwigisha ino moderi, wenda ushake n'izindi nkunga." Ariko mujye mubitekerezaho pe, niko biba bimeze. Rero bye bye, ni Voice Media Rwanda TV, ndabakunda cyane. Reka tuzasubire mu yandi masomo azakurikira. Bye bye. Ikibazo cyo kubura video za Voice Media Rwanda TV cyakemutse. Wowe ikintu uzajya ukora, ngo hano kuri YouTube hariho video nyinshi. Urabona ko haba hariho video zigiye zitandukanye. Ujya hano muri research wandikemo ngo Valence Media Rwanda TV. Ni ukuvuga ngo hano ushobora kubona amasomo atandukanye yose nakoze cyangwa amamodeli atandukanye. Umva, byose ukabibona. Wowe ngwino hano muri research wandikemo Valence Media Rwanda TV, uhita ukora hariya kuri research hano ku ruhande, urabona video hano nkeya. Izi ni video nke uri bubone, ntabwo biba birangiriye hano. Wowe ikintu uri bukore, urazamuraho gatoya, ugenda uzamura, yaba telefone yawe cyangwa mashini, uzamureho gatoya gutya, ukomeze uzamure, ugarukire ahangaha ubona agafoto kanjye. Ni ukuvuga ngo hano hari ifoto yanjye, ariko ukabona ko hano handitse Voice Media Rwanda TV, uze ukandeho. Ukimara gukandaho rero, hano namaze kwinjira muri channel. Ni ukuvuga ngo hano hari subscribers zose mfite, amavideo yose mfiteho. Hano turi muri home. Ni ukuvuga ngo wowe uravana hano muri home uhita wimurira hano muri videos. Ukimara gukandaho urabona video zose nakoze. Ni ukuvuga ngo wa muntu ukeneye ngo amasomo yabanje, ngo andi mamoderi, ngo ibindi bintu bigiye bitandukanye, ni buno buryo. Dore video zose nagiye nsohora zose wazisanga hano. Noneho hari nk'ukuntu umuntu aba areba video akavuga ati: "Njye hari video ndi kureba y'isomo, ariko andi masomo yabanje ndayakura he, cyangwa izikurikira ndazikura he?" Dore wowe rero kaze nkwereke. Ni ukuvuga ngo dore uba ureba video gutya ukavuga ati: "Izindi video ndazikura he?" Ngwino hano imbere y'agafoto kanjye hano, niyo wakanda ku gafoto winjiremo. Noneho hano hari home, uhita ujya kuri videos, noneho uhita ubona video zose. Nizere ko usobanukiwe, iki kibazo kitazongera kukubaho. Nkubwira ngo rero utarakora subscribe wayikora. Nyuma yaho reka dukomeze. Bye bye.